Dusenga Imana. Data mwiza, Imana ikomeye cyane. Uri umunyembaraga, uri umunyabutware n'ubushobozi. Niwe twaje imbere yawe mwami, uyu mwanya data wera. Turakwinginze nyakubaha ngo ururuke. Uvugane natwe mwami nyiribihe data wa twese, unyuze mu mukozi wawe nyakubahwa. Turakwinginze mu izina ryawe rishirwe hejuru. Mitima yose irahahana icecekera imbere yawe. Ari wowe uvuga, ari wowe ugaragaza presence yawe mwami. Ndakwinginze mu izina rya Yesu Kristo. Ntabariwe, turabizi ujya umukoresha. Ariko muri uyu mwanya nyakubahwa turabizi ntujya umenyerwa. Natwe ntitwatinyuka kukumenyera. Uyu mwanya uzi utandukanye n'indi myanya yose yigeze ibaho iyo twabayemo. Uje bushya mwami kuri buri muntu wese uri ahantu nyakubahwa. Ndakwinginze ngo ugaragare mwami mu buzima bwe. Waje rushya ruhuke. Imisozi yari imbere yacu mwami, reka ihinduke amatawa binyuze mu ijambo ryawe. Reka ijambo ryawe rikize. Reka ijambo mwami nyiribihe rireme bishya, rikureho ibyo gukurwaho, bireme ibyo kuremwa mwami bidufitiye umumaro. Mu izina rya Yesu ndacecekesha imbaraga zose z'umubi, ndacecekesha imyuka yose mu izina rya Yesu. Asigara umwuka wera ari uvugana natwe, ari ukorana natwe, kugira ngo witamurure buri wese akubone. Twakumvishije mu buhamya n'uyu mwanya turagira ngo turemere amashimwe, kugira ngo ubutaha tuzaze mwami tuvuge imirimo n'ibikomeye wakoze mu buzima bwacu mwami. Tuguhaye icyubahiro rero, uhagarare nawe umurengere nyakubaha Imana, wivugire unyuze muri we. Izina ryawe nirihabwe icyubahiro mu izina rya Yesu. Amen. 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 Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Ndabashuje mu izina rya Yesu. Mugira amahoro y'Imana. Mboneyeho kubwira wowe n'uwo mwicaranye, kandi ababwiye ndababwira ntiyonyowe n'umwuka wera. N'undi wese ubasha kunkurikira ahari, mumbwire ngo humura, Imana iraje. Umbwirira ariko umbwirira uti humura, humura, humura. Umbwire ngo humura. Ndagira ngo rero tuganire amagambo y'Imana, umwuka w'Imana ashyize ku mutima wanjye. Undi Imana yacu ko atari umuntu. Uzi ko Imana atari umuntu. Mubwira uti Imana ntabwo ari umuntu. Muririmbye yavuze ngo nzi ibyo yibwira tugirira si bibi ahubwo ni byiza, kugira ngo iture mu mutima wibi iradukunda. Mumbwire ngo si umuntu kandi iragukunda. Imana yacu si umuntu. Uyu mwanya mwiza ndagira ngo twihuse ducunguze iby'umwete, aho amasaha ageze hano turya iby'Imana nk'uko cyangwa twakira iby'Imana nk'uko yabiteguye. Ndasaba ninde tugiye gufatikanya umugisha w'Imana evera tufatikanye some igitabo cy'abami ba mbere cumi n'icyenda. Ere ku murongo wa mbere tugende tugere ku munani, ayo magambo turibuze gusoma, ubundi twinjire mu nganzo ijwi ry'ubuhanuzi. Twakira ibyacu mu izina rya Yesu. Amen. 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 Abo ku mitambo bagerageze gushyiramo ku buryo speaker ziri hariya hasi. Ab'inyuma muranyumva neza? Muranyumva neza? Imana ishimwe. Abami ba mbere cumi n'icyenda murongo wa mbere ugeze ku munani. Nuko Ahabu atekereza Yezebeli ibyo yari yakoze byose, kandi nuko yicishije abahanuzi bose inkota. Yezebeli aherako atuma intumwa kuri Eliya aramubwira ati,
ubugingo bwawe ni ntabuhwanya n'ubwabo ejo nk'iki gihe imana zizabimpore ndetse bikabije eri yabyumvise atyo araguruka arahunga ngo yikize ajya Berisheba y'i Buyuda abariho asiga umugaragu we ariko agenda wenyine urugendo rw'umunsi umwe mu ishyamba ahageze yicara munsi y'igiti cy'umurotemu yisabira gupfa ati Uwiteka ndabirambiwe ndarambiwe icyabimara nuko ubu wankuraho ubugingo bwanjye kuko ntaruta basekuruza ubwiza nuko yiryamira munsi y'icyo giti cy'umurotemu arasinzira agisinzire marayika araza mukoraho aramubwira ati byukurye arakanguka abona umutsima utaze ku makara n'agacuma k'amazi biri ku musego we ararya aranywa arongera ariryamira marayika w'Uwiteka aragaruka ubwa kabiri amukoraho aramubwira ati byukurye kuko urugendo ari runini kandi rugukomereye nuko arabyuka ararya aranywa iyo ndayigenderaho iminsi 40 n'amajoro 40 agera iho rebu ku musozi w'Imana ageze amen amen mwakiri ijambo ry'Imana amen Yesu nashimwe cyane haleluya tubwiwe amakuru y'umugabo witwa Eliya umukozi w'Imana wakoreshejwe n'Imana ndetse wabanye n'Imana kandi wari wuzuye ishyaka ryinshi ry'Imana uyu Eliya Bibiliya itubwira uburyo yagize ishyaka ry'Imana bigatuma ateza akaga n'igihugu kubw'ishyaka burya rero bantu b'Imana mujye mutekereza musenge ariko ntimukature nabi cyangwa se ngo mukore ikintu kizaberanyijwe n'umujinya uturutse mu ndiba y'umutima bitewe n'ikibaye kuko ushobora gushiduka ufunze ikirere ugafunga n'amasoko mbwira mugeze ku byo birashoboka mu kanwa k'umuhanuzi nimukuri bishimwa mu migaba muzahinduka kanwa k'Uwiteka Imana mbwira mugeze ngo icyo uvuga witonze ntugapfe guhurutura warivuga ariko bakaryambara ntugapfe kuvuga Eliya uyu kubw'ishyaka ry'Imana abona abantu barataraye baragiye mu bigirwamana nanjye ateza akaga muzi ko ngo yafunze ikirere imvura yihagarika imyaka 3 n'amezi 6 ngo nta n'ikime kiboneka mu gitondo isozi irakakara mapfana numu ibintu birakomera kandi bimenyekana ko ari we wabikoze kandi ngo yamaze kubikora gutyo Imana iramubwira iti rero kubw'ishyaka ry'umurimo wanjye uhumure nawe ndaguhisha ahantu ntago uzahora n'akaga nk'ako ubwoko buhuye nako biravuga ngo yamujyanye ahantu haleluya kumupfakazi Isarefati avuga tugenda ugeyo niho nzagutungira mbariza mugenzi wangu nk'ubu Imana ikubwiye ngo ujye kumupfakazi uri igitsina gabo bavuga ngo iki Tevira bavuga ngo ukira kandi ari Imana ikohereje Imana ikavuga ati Imana yambwiye ngo muri igihe cy'inzara ngo nigire kumupfakazi kandi mu buryo uyu mupfakazi yagiyeho nawe yari umupfakazi sakintu ni ukuri yari umukene mwibuke ko yagezeyo haleluya ngo yamusanga ku marembo y'umudugudu ngo yasanze ngo arimo atoragura udukwi tubiri niko bibiri ivuga ngo tubiri ariko ibazaga ko kamwe tubiri nyine byaterwaga n'ibyo agiye no guteka ngo ahageze ngo aramubwira ati niko wampaye amazi yo kunywa ngo yerekera ahari ngira ngo ahari ku nzu ye ngo agenda ajya kumuzanira utwo tuzi ngo akiri mu nzira ataragera mu nzu avuga ati ariko umva unzane n'agatsima ku kiganza avuga ati n'ukuri kw'Imana amazi yo narinya afite ariko icyo usabye icyo reka nkubwire situation haleluya nimuvuge ngo Eliya umukozi w'Imana isumba byose ariko reka nkubwire harya mwavuze ngo Imana yavuze ngo igiye guca mu nzira
muze mwumva ko ntigiye kubigenza ahubwo. Haleluya. Imana ni hatari kwiri. Avuga ati ubu usanze ndimo ntoragura udukwi tubiri mfite hariya gafu. Najya ngo nkavuge je n'umwana wanje tukarye niturangize. Tugira gute yeme. Ariko nimwumva hanti Imana yohereje umuntu kandi gukirira inzara. Shira mu bwenge birasobanutse byonyine umuntu umukozi w'Imana akujya kumupfakaza icyo ni cyambere icya kabiri akajyayo kugira ngo Imana ihamutungire haleluya igihe kinzara mu gihe abandi bari kurya ubusa kumupfakazi uri gutoragura udukwi tubiri n'udutsi ufite agatsima kangana gutya ngo bipfire ngo naho ngahagiye gukirira birasobanutse birasobanutse ndakurahiye reka nkubwire ikintu Imana igiye gukora ubuzima bwawe ntaga abantu bazagisobanuza ubwenge bwawe ntaga abantu bazagira mu nyura bwenge ngo bavuge ngo cakora dukurikije imyumvire twagwe imyumvire nta nubwo bazayagura ngo bikunde iramubwira ngo gendaho niho ngiye kuzagutungira aragenda hageze amusaba utuzi tutaratuzana tuzana agatsima ku kiganza aravuga ati mva hasigaye gato ngo giye n'umwana wanjye twipfire tukarye birangire aravuga ati mbere yuko wone umwana wawe murya ko ka banza ukanzanire mupfakazi aragenda akavugana njara akamuzanira arakamuhereza atari kubonanya nkumenyeshe ko ubu byarangiye nyine nta kindi sigajeyo nuko Eliya mbere yuko avuga arabanza aragakubita aragahekenya umubyinga arabanza arakarya arakarya arakarangiza umupfakazi areye aravuga ati nuko rwima arakarya arakarangiza ntiyibutse nuko mfite n'umwana basi ngamusigire ngo karangije umwuka w'Imana muzaho haleluya ariko kuki umwuka w'Imana azabantu bamaze gufungura nuhanurirwa n'umushonje waburaye wabwiriwe sha uzahagira nkuko yahagiye ariko umuntu uguwe neza avuga ati haleluya akarambura ikigado hego uzahurira nabyo hano hirya mu gakiriro utaha ubyikoreye mu izina rya Yesu Eliya uyu ngo arangije ngazabiranwa n'umwuka Yesu nashimwe cyane aravuga ati ndakurahiye atumva ko Uwiteka Imana ivuze Imana yangira avuze ngo ako gaseke ntikazashiramo ifu n'imperezo ntabwo izashiramo amavuta ngo kuzageza igihe Imana izongera gutegeka ko imvura igwa mu gihugu yampaye nimwumve kuzageza igihe imvura igwiriye iyo fu ntizashira mu giseke iyo mperezo ntizashiramo amavuta bizakomeza kubaho nubwo ubona kuranguje nta mu maso y'abantu bishizemo ariko imbere y'Imana hari umugambi muremure komera Imana amashyira ubyumvise neza ubona Eliya amahe erega Eliya bakumupfakaza erega arahawe igihe kirekire erega imyaka itatu irashira igitangaje uzi ko kagafu katashizemo uzi ko yamperezo itashizemo amavuta ahaba imyaka itatu umukozi w'Imana kumupfakaza buri hari abavuze ati kuri undi uriya ni umuntu w'Imana cyangwa ni indaya tubura kiri cyasikiraya bariza mugenzi wangu muri situation ntibakwita amazina nta mazina bakwita muri situation urimo imbura mukoro gusa none se sha bazakaguhaye bakareba ko kakunanira buramukoro ntacyo bakora birirwa basenga bazakaguhe maze urebe kutazajya kugakora ariko humura muri situation bavuga ibyo bashaka wowe umugambi w'Imana avuga ngo amina cyane eri Imana yamwangu aho no hanza gutungira Imana iherekeza ijambo ryayo yavuze ngo nzaha gutungira bituma kagafu kadashiramo buri awaruzi yuko muri iki gihe urimo utazakorwa n'isoni siko Imana yavuze bwira mugenzo ngo ntabwo isoni zizagukora humura urareba ugasanga agafu nta karimo n'imperezo yashizemo amavuta mbega ejo hazaza hawe ntahubona ariko ejo uzongera ubeho tera haleluya we ya uzongera ubeho uriho neza uzabaho
yampaye imana si umuntu ntagireba nk'umuntu nta nubwo itekereza nk'umuntu niyivuze ivuga nk'imana n'abantu bakavuga nk'abantu jya ku mupfakazi w'i Sarafati niho nzagutungira ku mupfakazi kandi yari umunyamavuta uyu mugabo yari umunyamavuta Eliya yari umunyamavuta wafunze ikirere kigafungwa akavuga ati ntago imvura izongera kugwa nta n'ikime muzabona ku musozi yewe kuzageza igihe nzabitegekera uvuze ati ijuru rikumva ajya kuba ku mupfakazi mbwira mugenzo ngo aho Imana izakwerekeza hose uzagende ariko mubwira uti icyo Imana izagutegeka gukora cyose uzagikore babayeho barabanye yibana n'umupfakazi umukozi w'Imana kandi ngo rwose yamuteguriye ahantu azaba kabiri gatatu na wa mwana yari afite ngo ararwara arapfa natangaye uyu muntu yari umunyamugisha cyangwa yari umunyamwako ushaka kubyita uko ushaka bitewe n'inyurabwenge zawe ariko yari yoherejwe n'Imana ngo noneho ngarwaye ngamaze gupfa wa mugore arahindukira atari ko se wa mugabo wajute wowe nubwo nari nisonzeye akunda kumwe n'umwana wanjye aho hagereye we ntiyatekereza ka gafu kanze gushiramo natwa tuvuta ahubwo yahita kandi kandi k'abantu batekereza ahita atekereza ku kibazo atubwo ntago mbanye kintu ntazi n'umwana wanjye arapfuye Eliya nawe ngo biramushoka nk'umuntu ngo ariko aranje ngaraza akura umwana mu gituza cya nyina ngaramuzamukana mujyana ku buriri bwe haleluya ngamwubararaho atakira Imana tuwiteka we niwe wanyohereje kuri uyu mupfakazi mu buryo bugaragara nari hano mu mugambi wawe none aka kaga kabaye gati mbabarira ntabara uyu mwana umugarurira ubugingo ngo agitakira Imana Imana irumva haleluya ndagutangariza ko situation urimo yose Imana ibizi nutakira Imana irumva ntabwo Imana yatekereje uko abantu bamuvuga bati umuntu w'Imana ajya kuba ku mupfakazi ati kuki atajya ku murugo rurimo umugabo n'umugore kontororwa n'undi mugabo akajya ku mupfakazi bivuga ngo ahubwo uriya afite izindi gahunda tutazi ariko uyu yari yibitsemo ibanga ry'Imana ngo arangije arayitakira irumva ngo igarura ubugingo bw'umwana umwana aba muzima ngo arangije ngo amuzanira nyina ngo amuzanira ari muzima ngo nyina amubonye ngo aravuga ngo n'ukuri kw'Imana ngo mbonye kuri umuntu w'Imana koko uretse gato wumve uzi impamvu yavuze ngo mbonye uzi impamvu Imana yishuye umwana murayizi nyibabwire Imana uko bakuvuga hanze udahari yirabyumva yari afite ba Teresia na ba Therese bajyaga bamwigira bati wowe kanyagwa uburu bwenge aho kagene utumbikiye umugabo re ubuse turacyakubara nk'umuntu w'Imana oya tubwire mubana muti ngo ni umuntu w'Imana uyu mupfakazi n'abarangije ngakajya mugira amake ntiyatekereza agafuka adashira mu giseke aha gacira ibigambo by'abantu ngo atangira kumushidikanyaho nawe kugira ngo nawe Imana imwemeze imwicira umwana rekanze nkwereke rekanze mukwemeze wa mupfakazi nkwereke ko nubundi saho yabereye aho ngaho hari cyo yigeza kubaza umuntu utagira amaso yo kureba ko n'agaseke katigeze gashiramo ifu iteka ryose uhuta ufata akagereni ugashyira hafi y'umuriro kagashongoroka amavuta imyaka itatu yose no aracyumva ibigambo by'abantu ngo nuko ba Teresia bagushuhije ubahaye agaciro ibitekerezwa by'abantu n'ibyo bavuga imbaraga zanjye n'ibyo wabonye ubitesheje agaciro reka nze mwice nongere nkwiyereke kandi nkwemeza umukozi wanjye imuteza umusonga muteza akariro abaranogotse mbona n'Imana yamwishe haleluya Imana yacu ifite inzira nyinshi inyuramo kugira ngo yereke ubwoko bwayo ndetse n'abashidikanya ibemeze ariko ibemeze cyangwa ibareke
ngiye guca mu nzira utazi kugira ngo umfakazi avuge ngo nukuri mbonye kuri uri umuntu w'Imana va kubyo bavuga nange byo byatwaye umutima wanje ndabyemeye yari yabanje kumwicira umwana yaramwica maze kumwica yari yaragenda amusubiza mu bugingo aramugarurira ahita arahera ati no kuri kw'Imana umbabarire abuca bugufata umukozi w'Imana nubundi najyaga nkubona haleluya nubundi najyaga ndeba kuvaga fu wijira nikigize gashya mu giseke nukuri pe icicu kirongeye kiranyemeje mbonye kuri umuntu w'Imana pe manishim muvuge ngo wane Eliya muvuge ngo wane Eliya aramwemera babana noneho amwemera muvuge ngo igiye kubemeza na karitsiye bagiye kwemera kuri umuntu w'Imana nabo mubana hari kigiye gukora kugira ngo bakwemere kuri umuntu w'Imana kandi bemere kusenga ndimo ndahanura ibintu bikomeye ibintu bica mu rupfu hakagira ibintu bibanza gushira mu mwuka ibindi bigashira mu giseke ibindi bigashira mu mperezo kugira ngo Imana igaragare urumva hadakomeye aho hantu haleluya haleluya ibanze kuraho ibintu bye by'imbaraga z'abantu n'iby'umuntu yakwiringira nimara kubirangiza ikora ikintu gishya bamenye ko ari Imana nawe ntukangwe n'ibyashizemo n'ibyo utakireba uhumure ndagutangariza ko ibintu bitarangiye ahubwo imbaraga z'Imana zirakomeje Eliya igihe kiragera rero kugira ngo nyine igitangaza cyongeye kigaruke Imana yongereye yiyereka ubwoko bwayo burya ntagi yaturangiza twese rega mpumure akibanze kaducisha hano mu ikoni rikatuvuna tukavuga tutahwe Imana wari utwisha ariko uradukijije uragahoraho haleluya kandi njye arimo kuvuga ngo izatuzahura ariko twabanje kuzahara bwira mugenzi ngo niba uzahaye humuri zakuzahura nikivuze igihe kimwe kiragera rero haleluya haleluya ngo Eliya aza guhura na Obadiya. Obadiya yabaga kwa Ahabu yari umunyagikari. Yari umuntu ushinzwe ibintu by'imbere ku mwa. Ngo bakubitanye ariko wenga akaba ari umuntu wubaha Imana. Ngo nacyagiye abahanuzi b'Imana bicwaga ngo harabo yahishe bagera ku ijana. Ngo senka nimwe yishyize mu buvumo umwe ngo abandi bashyira mu bundi buvumo ngo akajya bagemurirayo nijoro imitsima yakoze ikintu gikomeye cyane. Akaba azi ko yari umukozi w'Imana. Kwagira bitya pa barahura bahuye badati yaba badata we teriya we tukanya we tiniko kwaduteje ibibazo ati nuburi mbega uri wanted no ngeri yarabugira tumva igihe cyageze navuye mu bubiko bw'Imana hari igihe kizagira ugashira ubwo ugashira amanga kuko igihe cyawe cyageze cyo gusohoka mu kaga n'amakuba ujya hagaragara bakubone muvuge ngamina cyane ariko ko numva ugiye kugaragara barajya hehe yewe kandi uburyo ugiye kugaragara ntabwo ugiye kugaragara nk'umunyantege nke ugiye kuza ahubwo imbaraga zawe zigera kuri topu muvuge ngo nabakomeye babimenya yaba nabwiraga bumva mwakakiriye muvuga ngo amina ama ngo nukore ihute genda ubabwire ko mpari nabona Haleluya. Haleluya. Aha baraza abakubitanye na Eliya. Avuga ati Eliya, ni wowe sha. Ni wowe wateja kaga. Teza makubuteza ibyago. Avuga ati ntaga ari ngewe. Ni wowe n'inzu ya so. Umva sha umuntu uri mu butware. Wabyumvise ariko? Wabyumvise? Umuntu wese uri mukuri uhagarikiwe n'Imana ufite ukuri ko mu mutima ushize ubwo ushize amanga umwana w'amasezerano avuga afite uwo yegamiye ariko barya ngo he kwari tuvuga ngo n'ukuri kw'Imana sere nagiye gusenga mvuye hano hirya mu isoko ayiwe kandi umushaka musenge bwira mujyango n'ushaka usenge igihe kizagera bakubaze ngo uri iki urinde uvuye bivuze bitara ndavuga abadayimoni ariko sabana bose nabo barasenga
ati niko amakuru yawe avuga yuko watumariye n'abahanuzi bicisha inkota urabizi ikuntu nyine yamaze gusana igicaniro uburyo yagaragara avuga ati imana Israheli igaragare to hazi gihe musenga ibintazi imana yacu igaragara uyu munsi wa none ku buzima bwacu arangije ngo yishe abahanuzi baba yari n'abashera murabizi kamara kukageza ikishona bicisha inkota arabamara hanyuma ngo iyo nkuru igera kuri Yezebeli haleluya ntiyabamaze hanyuma kuboneka kwe batuma Yezebeli ati ni ukuri uzi ko abahanuzi bawe yabarangije none yabonetse aravuga ati mva ntaranamugeraho mwihute buva mu mubwire ngo ejo muvuge ngo ejo ejo nataguhwanya n'imana ze ngo akurangize aguhorera abahanuzi be warangije wicishije inkota imana ze zizabimuhore kandi bikabije niko twasomye haleluya Eliya ngo yumvise iryo jambo rya Yezebeli aravuga ati ndapfuye aha hantu nkiraha ikintu gikanga umunyamwuka ni ikintu cy'umwuka ikintu gikanga umunyamwuka ni ikintu kije mu buryo bw'umwuka ikintu kiyobye umunyamwuka ni ikintu kije mu mwuka kandi kitari cyo cyabasha kumuyobya ibyo birajimije ariko kangarukiraho bwira mugenzi ngo ntihakagire umwuka uwo ari wo wose ugukanga n'ibibi by'Imana bizasohora n'ibitabi by'Imana bitesha agaciro uzabyemera uko bibaye ngo ariruka nkaratoroka agendana n'umugaragu we kubwa ijambo rya Yezebeli avuga tejo mana we iri joro ryose ndararangenda mpunga ngo ariruka nkarahunga ngo ashaka ahantu yahungira ngo yikize yibagirwa za mbaraga z'Imana yibagirwa na rya sezerano Yesu nashimwe uzi ko tujya tugera mu bihe bibi bituje bitugoye twakumva ijwi amasezerano akatujabuka pi ugasa nk'utavuganye n'Imana birashoboka cyangwa ntibishoboka mbwirira mugenzi wanga icyo Imana avuganye nawe iracyagikomeje humura ntukangwe na situation haleluya haleluya ariruka nkaji Barisheba niho yahungiye ngo hageze nabwo abwira umugaragu ati sigara sigara hawo nta nicyo uzira ejo utazavuga ugapfura upfu nk'urwo nzapfa umpiga we ni umunyembaraga ni umunyabushobozi igumira aha ngaha ndeke ngende genyine n'Imana yanjye ariko mu rundi buryo yaratekereza akavuga ati ngiye ubu ngubu ngiye kwiyahura sinshaka ko niyahura undeba ngo arangije amusi Barisheba ngo arongera agenda urugendo rw'ijoro ryose kandi mu ishyamba kandi agenda abungira igiti kiri bumufashe kwihuta vuba cyitwa umurotemu igiti cy'umurotemu ngo cyari igiti kibi cyane kifite ibitonyanga bihora bigwa ngo kandi igitonyanga cyacyo cyari kimeze nka acide sulfurique acide sulfurique ya acide ikomeye cyane bashobora kuyigutonyangiza hano ikamanuka ikagwa mu kanwa ikanyura mu nda ikagwa hasi noneho ngo agenda muri iryo shyamba ijoro ryose ashakisha icyo giti ashakisha urupfu kubera ubwoba bw'ijambo rya Yezebeli ngo arangije ageze amahirwe iryo joro ngo arakibona ngo arangije aravuga ngo mana yanjye ndarambiwe ndarambiwe uhereye unyohereza kumupfakazi bantu baravuze ndabyumva bigira n'uwanyoherejeho nawe yiramanta ariko ntiyajya avuga uburyo imana yamutabara bantu bamvuga bagira cyari wowe kandi kubera ishyaka ry'umurimo wawe niryo rinyahagije mana warashutse nanjye ndashukika warampamagaye nanjye nditaba ariko ngiye kuzapfa ntagira n'ahomba ntagira n'agatenge nk'abandi
iyo njya gupagasa nkajya gukora akazi nk'abandi nkamera nk'abantu umuyede n'umufundi ubumana nyimba n'umuntu w'umugabo ari kuranshukushira mu byawo kubw'ibyo rero nderambiwe ndishaka kwipfira kwanza hano abantu basigaye n'ingegeye ni warusigaye nyica rero ubundi ijwi ryawe rizime birangire n'ubundi byarakunaniye gutabara ariko se rekaze mbabaze imana byari byayinaniye cyangwa ahubwo umuntu yararangiye nk'umuntu hagiye gutangira imana reka nkubwire inshuti yanjye ubundi ugereje iki gihe warakoze iki niki wakoze ngo ugeze aya magingo iyo ugereje iki gihe se utekereza ko itakora n'ibindi Eliya rero Yesu nashimwe cyane ngo arangije ngo araryama munsi y'igiti imana nayo iramureba iramuseka nabwo tibo rero yayambe ubure ari yahuye nabwa bukaka nazambaraga na rya shyaka ubahakanya yibagiye uko yakinze ijuru neza bikarangira hakanya yibutse ko yibagiye uko nakagafuka atigeze gashiramo hakusi buko ko umuntu nzamugirene mbariza mugeze uti ubu hakanya uribagiwe wibagiwe cya gihe kwa kundi hahandi wibagiye imbaraga z'Imana zagaragaye cya gihe none ubu mutima wujugunya amahoro nkaho Imana yananiwe cyangwa yazindutse Imana iracyahari Imana iracyakora ntiwiyahure ntiwigirire nabi iyakoze bya bindi iraje haleluya tangazo marumu kutoka mbinguni iyakurengeye mu gihe abantu batazi ije kongera kukurengera bayongere babibone haguruka ubyakire mu izina ry'uwite kumwami nyiringabo nkunda ko imana iseruka rwatukuye aryamye ategereza nuko igiti kimanura amazi yacyo y'ubumara bwica igiti nacyo cyumvira umwami nyiribihe yarakibwiye ati wa giti we mubera igicucu mwugamisha izuba mukingira umubu w'ishyamba ndaje ntugire icyo umutwara nubwo uri umwicanyi nkuzi nubwo bikuvamo byica ariko ntugire icyo umutwara reka nkubwire uzi ko nubwo inzara yica nubwo irimo ikurya uzi ko itazakwica unyumva neza situation urimo ni situation mbi yatwara n'ubuzima rwose ariko ndagutangariza ko nkuko imana imana nkubwire ngo ntacyo uzaba nubwo situation urimo bigaragara ko habamo n'igisebo ntago uzaseba ahubwo buretse gato muvuge ngo buretse gato nawe ugiye gutangazwa n'ibigiye kuba Eliya aho yari aho ngaho ngo araryamara ariko nimunyumve ngo araryamara asinzira ariko umuntu witegura gupfa arasinzira Yesu we yari yagenze urugendo rurerure ijoro ryose ashakije igiti cy'umuretemo ntabwo yapfuye kuryama silver play we yafashe urwo rugendo yasize n'umugaragu afite icyo ashaka yashakaga urupfu kandi yavuga ati ikintu kiri bwinyihutishe nta kindi ni igitonyanga cy'igiti cy'umuretemo yabanje aricara arategereza kirabura aravuga ati sike gishobora kuba wenda hari nuko ari nijoro reka ndyame bizageza ejo cyamanutse araryama ngo arasinzira haleluya muvuge ngo iyo umuntu ashyizweyo kontrole y'umubiri itagikora mu ijuru ry'Imana yacu inama iraterana wowe gusenga n'ibyawe no kwica inzira n'ibyawe ariko numara kuryama usinziriye kuko iki giye kuba atari cy'ubwenge bw'abana b'abantu ryama usinzire ijuru ryateranye s'il vous plaît vuga ngo amina cyane Uwiteka yohereza marayika ati hute vuba gahungu kanjye karashonje nubwo gatekereza ko gahunda yakoge gahunda iracyakomeje mushyire vuba umutsima umushyire n'amazi yo kunywa arye anywe kuko ahatekereza ko byarangiriye njyewe ahubwo nibwo ntangiye kugaragaza imbaraga zanjye aryamye ashyizweyo marayika araza akihagera ngo aramukomanga aravuga ngo Eliya byuka urye kuko urugendo ari rurerure
ngo akimara kubyuka ngabona umutsima ntiyanatekereza ngo umutsima uvuye kubera inzara arakubita haleluya shareka kumbwire gutega umushonje ibiryo wanabiroze azabirya pe inzara ntago azatekereza ubundi yamaboko ampaye ibiryo imaboko ki ukibazo ni inzara afite ibiryo byabonetse arariye n'ubundi bari upfu n'ugupfa n'uri yisabiraga gupfa bwira mwiza ngo ntukaruga umushonje nta nubwo azanapfa imana igira neza abashonje izamurinda zaburuka muvuge ngo imana izamuhumanu bwira mwiza ngo ntacyo azaba mubwira ngo nawe ntacyo uzaba uzabirya kandi ntacyo uzaba ariko ntuzapfa kuryisha Bibiliya ijambo ry'Imana yatubwiye ngo ararya amaze guhaga akomeza gahunda ze ariko ubundi iki giti ntikikigira amazira urugendo rurengo nkomeze ngende ko nashakaga urupfu se nkaba narugezemo ngende njya he urugendo Imana imbwira ni uruhe kugenda arangirije haleluya ngo arongera agera gute arongera ariryamira ubundi gutangaza kw'Imana ngo narye yambara imbaraga kuko urugendo ari rurerure ari runini ibyo byari iby'Imana ntago byari iby'umuntu mushiki wacu ashima Imana aravuga ngo umuntu yaramubwiye ngo hari umuntu ugiye kuzamuha iki imodoka harya kaduye wa mukobwa waje yitwaye dore ngo barakubwiye ngo umuntu agiye kuzaguha imodoka ahita abwira umuhanuzi ati mama warampanuriye byinshi biraba ariko urananiwe ayiwe kari akantu kanyishe urananiwe haleluya ubu ndi mu mavuta y'uburyo bubiri ngiye kubahanurira nka Eliya ngiye guhagarara mu mavuta ya marayika muvuge ngo amina cyane kandi uko ngiye kubitegeka niko bigiye kumera ku buzima bwawe ndi mu mavuta y'uburyo bubiri numburira hamwe urasanga ahandi haleluya mumbwira utaramucikira heko kabaye ntare umva nshuti yange warampanuriye ndabibona ariko icyo uvuze icyo nukuri rwose sinavuga ngo ndakubabariye ariko urananiwe urarushye pole sana urananiwe sha ariko nkubwire ntiyarya matwashira ntiyarya ntiyaryama twese twashira imana yacu ngo irananirwa ngo yaryamye asinziriye ngo none umwanzi wacu ngo ayice muri sinziriye atugirire nabi ihorere imaso imana yavuganye n'uriya mwana guhanurira niba kubera ngo bagiye kugura imodoka gift imodoka kumubwira rero ngo pori ihanganura naniwe ijwi ry'Imana ntirinanirwa n'Imana yacu ntinanirwa ndagutangariza muri iteraniro Imana yacu ntinanirwa ahubwo ije gukora ibihambaye vuga ngo amina cyane niba ari nuwo kubwiye ibikomeye ijambo ry'ubuhanuzi rikomeye ukavanga ibyo bishoboka bite icyo rero cyasize ubwenge bwawe nicyo kigiye kubaho na Eliya nawe yumva ijwi risize ubwenge bwe rimubwira ngo byukurye urugendo ni rurerure arangije ararya amaze kurya amaze guhaga ntiyavuga ngo ahaguruke agende aho Imana imwerekeje nk'uko yakoraganaga nayo we yamaze gusettinga muri mindset ye kurangiza urugendo arangije arongera araryama ategereje igitonyanga kuko ibyo byari byarangiye n'ubwenge bwe n'imbaraga ze no kwizera kwe ariko reka nkubwire naho ubu none waba utakizera Imana izahora ariyo kwizerwa marayika agaruka bwa kabiri haleluya mbwira mugenzi ngo umwami yongera kugarukeho sha mumbwira ngo marayika w'Imana yongera kugarukeho umva iyaguha agatsima ejo bundi niyongera igaruke iguha kandi haleluya iyahinduye situasiyo cyagi niyongera igaruke ihinduye situasiyo nanone iyageze ikikora marayika wazanye agatsima mbere niyongera agarukeza na kandi
Bibiliya ijambo ry'Imana twasomera tubwira ngo mareka ngo Eliya yongera ubyuke byukurye unwe kuko urugendo ari rurerure ntacyo waba nta nicyo uzaba. Haleluya. Ngo arangije haleluya. Ngo arahaguruka. Imana buryo ivuze nikavuga kabiri irakwemeza. Uyu munsi kwemeze mu izina rya Yesu. Ngo arahaguruka. Bibiliya ijambo ryo ratubwira ngo iyo nda yariye ngayigendera amajoro 40 n'iminsi 40 ngo biramujyana bimugeza ku musozi w'Imana iho reba itangazo ufite ku buzima bwawe mwami yambwiye ngo nguhanurire nkubwire ngo ntacuzaba utaragera ku byasezeranijwe ntacuzaba utarahagara ku musozi w'igikundiro haleluya ntacuzaba utarahagarara hera ngo ubwire abera yuko Imana ikiza. Hari umusozi w'Imana bagushizwe imbere abana b'abantu ntabwo bawuzi Imana ivugana nawe ntibari bahari haleluya ntacuzaba ahubwo marayika aje kongera amakabaraga aje kukongera ibyo kurya n'ibyo kunywa aje kongera ibyiringiro muri wowe haguruka uhagarare weme ongera usengere ubuhanuzi bwawe ongera wakira ubuzima ntacuzaba haleluya. Tera haleluya wakira imbaraga zisumba byose. Tangazo marumu kutoka mbinguni. Ntacyuzaba sha. Inzara ntacyuzaba gutwara. Igisebo ntacyo bazavuga bacoce. Vuga ngo bazacoka. Ngo uri mubi ugiye kuba mwiza. Ngo ntiwambara ugiye kubambarana. Ntacyo uzimarira ugiye gutunga utungishe na benshi. Tera haleluya wakira imbaraga zisumba byose. Akira icyubahiro cy'Uwiteka Imana. Kira imbaraga ziruta izindi. Ndumva ndi mu mavuta y'ubuhanuzi kandi haleluya nubwo wari umunyembaraga ukaba arunaniwe Imana iravuga ngo byuka wambare imbaraga. Imana ifite gahunda ndende ku buzima bwawe. Igiye gukora ikindi kintu. Hari umusozi Imana yagennye. Hari ahantu ukwiye guhagarara. Hari akazi ugomba kubona. Hari ubukwe ugomba gukora. Hari imodoka nziza ugomba gutwara. Hari akazi kazi ugomba kwicaramo. Vuga ngo amina cyane. Hari umusozi Horebu ukuri imbere. Hari ahantu Imana yagennye. Muvuge ngo Imana yategetse. Ndakumva nganza ndakumva. Umva. Ntacyo bizagutwara. Ntacyo uzaba. Hari umusozi Horebu ugushyizwe imbere. Ahubwo muri aya masengesho. Hari marayika uje. Azanye ibikongera imbaraga. Haleluya. Marayika w'Imana uje. Kandi ntago ari ubwa mbere aje. Na cya gihe yaraje. Arongera agarutse bwa kabiri. Agarutse bwa kabiri. Acira marayika w'Imana. Ugarutse bwa kabiri. Mbagira icyo akora. Bitume bigupusa. Bikugeza ku musozi mwiza w'Imana. Aho Imana yagusezeranije. Biguhagarike ku mashimwe. Mani shimwe. Hari marayika uje kubikora neza. Hari marayika uje kubigenza neza. Kandi aje kugukura muri situation wari urimo. Ugiye kongera kwambara imbaraga. Ugiye kongera kuririmba. Ugiye kongera gusenga neza. Ugiye kongera kurota neza. Ugiye kongera. Asine kire maidreji. Mana we. Ntabwo bakuzi. Ubundi barakuzi. Erega Imana yagucishije mu buzima buri suspect. Yagucishije mu buzima abantu batekerezaho. Kandi tujuru bakakubara ko utari uwo kwizerwa, utari uwo kwemerwa. N'Imana yawe ntayo ibahese, yihese. Ariko Imana yarabyemesha. Imana yarabyemeye we. Muvuge ngo Imana yarabyemeye.
ubuno kugeza iyo myaka ariko abakobwa barongorwa bakurusha ubwiza ariko Imana yarabyemesha ariko nibitonde nubwo warucogoye marayika garutse bwa kabiri kandi muvuge ngo kandi muvuge ngo kandi ikigiye kuba ikigiye kuba kigiye gutuma bavuga ngo nukuri kw'Imana uri umuntu w'Imana haguruka utere haleluya wakira imbaraga zisumba byose mana shimwe nababwiye ngo Imana si umuntu nta nubwo itekereza nk'abantu nta nubwo ikora nk'abo nibyo twibwira si byo yibwira inzira zacu zihabanye n'izayo ariko yo yigize ibyo yibwira kutugirira ibyo ntabwo byakirwa na mindset z'abantu ntabwo babyanariza ngo babibone nta na radari zabibona yewe yewe n'abakabye inzozi ibyo abanyamwuka bimenywa n'abanyamwuka muvuge ngo amina cyane muvuge ngo amena topene mani fa kuba uri mu bushake bw'Imana fa kuba yaravuganye nawe sinzi situation uhagazemo ariko sha wageze mu gisenge cyiza cy'inzu y'Imana uri ahantu Imana iri nubwo mu buryo bw'ibitekerezo wifuriza ngo icyampanguka undangize icyampa ngo nduhure reka nkubwire ntago yakuruhura itaragera ku cyo kuvuze yabibaye Imana ibeshye Imana ishimwe nta situation nimwe Imana itagukuramo ni Imana ishobora byose kandi ikindi haleluya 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 nagiye mbireba haleluya iyo Imana izagukoresha ibikomeye igucisha ahakomeye wakwemeye Imana ikagutuninga neza ikagutreninga neza ikagukuba neza ikagukamura ukazahagarara hariya utanaze umeze neza ureba bigacamo uvuga rikicyana utegeka bikakumvira ariko Imana isengesho ryawe ry'uyu munsi ryageze umumaro haleluya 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 someone is hadinano ntabyo wakoreye Imana se barayikoreye rwose wibaza niba yarakurebaga cyangwa se niba Imana ibaho iriho kandi ibyo wayikoreye iracyabyibuka iranabibitse nawe iranagufite maze wowe iragufite mubwira mu nzira mfite muka Imana yambwiye ngo mbabwire ngo haleluya haleluya ntacyo muzaba mutaragera ku musozi w'Imana Horebu mutarahagarara hera h'Imana mutaraba amashimwe ku musozi mutaraba ikimenyetso kigirwa impaka babaza ngo niwe cyangwa siwe uyu nciyeho niwe cyangwa siwe bati niwe da niwe witwaye niwe nyine haleluya iki niwe niwe ukoze ubukwe niwe nye niwe nta usenga kina kandi ukandagira usenga ntabwo ajya usenga niwe ubuzima usenga niwe oh nta usenga nta usenga kina Usenga nibwo buzima Usenga nibwo Bona usenga ta usenga kina Kandu kanda ji usenga Ntabwo ajyaho Usenga nibwo buzima Usenga nibwo
gusenga n'imibereho useka niko buzima gusenga n'imibereho useka niko buzima useka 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 Tuzabura senga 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 tuzabura senga senga tuzabura senga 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 tuzabura senga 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 tuzabura senga senga tuzabura senga tuzabura senga tuzabura senga tuzabura senga Haleluya! Haleluya! Haraba kubona. Ubyumva mugabanye ho gato hano kuri rotoro nibyinshi. Yesu ashimwe cyane. Haraba kubona uza gusenga. Bakagira ngo wataye umutwe. Baha kubona nk'umuntu utagira ubwenge. Sinimbura mukorera ni babandi babyacanze. Reka ndakurahiye. Nabafite bazacanganyikirwa ura uhagaze ureba. Bafite ibintu ukagira imana kandi iyo ufite niyo yabahaye yabi de prasa 0 minute bikarari wabo bugacha byaji wawe tera haleluya ndekangwi niba ari umuntu ukomeye ni umuntu ufite isezerano ry'imana ukagenda n'abantu batagira amasezerano y'Imana ukagenda n'abantu batagira ijwi ry'Uwiteka ku buzima bwa kizaba kubwira bafite ibyiringiro by'ejo hazaza n'amagambo yabo ni urucantege ibintu byabo ni umutima wabo wajugunya amahoro bavuga ibintu bitabi bidahesha umuntu amahoro turarya se turi turagenda se tugenda he kandi aragenda mu modoka y'igitabashwa kandi Yesu nta hari nyine ariko twe turi mu mana ni mondani ya Yesu na burudika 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 bariza mugenzo mwicaranye hindukira wanzu mundebere murebe muvuta inde basenye rebe iyo tugeze hano twese duhinduka abanyeshuri beza mumbarize ngo ubundi ufite ibyiringiro byejo hazaza ongera mumbarize ati ibyumuhanuzi bishop aguhanuriye urabyakiriye urabyemeye birabaye Aba yemera ko byabaye ni bahaguruke batera hano ya babyacire. Haleluya! Birabaye. Birabaye. Ikirere kirimo kirareta nyumva. Ijuru rimo rirareta numva kugira ngo buri muntu wese kandi imana iraguhaza nkuko ushonje inshuti yanjye we imana yanjye ni imana ya hafi na kure ni imana idakora nk'abantu birabaye birabaye we birabaye we amagambo ashizivuga we birabaye we birabaye birabaye we birabaye satana maketana ashizivuga we birabaye birabaye we birabaye we amagambo shizivuka we birabaye we birabaye birabaye aye birabaye we amagambo shizivuka we birabaye ngo birabaye birabaye we turakize we amagambo shizivuka we birabaye we birabaye birabaye we birabaye amagambo shizivuka we birabaye Imani ragu chishi je pe
birakize amagamba shizivuka we birabaye we oh birabaye birabaye we birabaye we amagamba shizivuka we birabaye we nakinanira ye iyo mana zima birabaye birabaye we birabaye we oh birabaye birabaye satutikama amagamba shizivuka we birabaye waratengereje urategereza birabaye we birabaye we birabaye birabaye we birabaye amagamba shizivuka we birabaye ingo birabaye birabaye we birabaye we amagamba shizivuka we birabaye we birabaye birabaye we birabaye amagamba shizivuka we birabaye haleluya haleluya birabaye birabaye tangaza uti birabaye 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 ya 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 ni ya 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 imana dusenga ya ya irabikoze ya ya iyo mana yacu ya ya irashoboye ya ya irabivuze ya ya irabiherekeje Yo mananiya turamya duhimbaza gutya imbaraga zirimo zikora hano hantu mukanya gato murumva ibyazo haleluya Utakurusha gusenga ntakajya gutera ubwoba utakurusha kwihangana ntakajya gutera ubwoba utakurusha kwizera ntakajya gutera ubwoba utakurusha gusenga ntakajya gutera ubwoba haleluya haleluya umva reka nkubwire yapfambuka n'amazi akagenda yakurira n'indege akagenda ariko wowe uzatera intambwe eshatu ugera aho Imana iri muvuge ngo turaho Imana iri tutitaye ku matike menshi yawe twateye intambwe imwe gusa dutera imwe 99 Imana yaje kandi ivuganye natwe muziko muri riteraniro
muceke mwumve muri riteraniro turimo harimo umuntu w'igitsinagabo baramugende na warabizi ko bamugendeye pe bamugirayo nimushaka mu mwicire kugira ngo uhagarara wenda bitabarushe ni igitsinagabo baramugende na warabizi ari muri riteraniro nashira ukuboko we arabizi ko bamugendeye nashira ikiganda heje muhaguruke muhagarare gutya umva reka mbabwire singaba muvyo ngaba turi kumwe nawe ibyo bakoze byose muri riteraniro imana amaze kubisiba no kubisira ibanga no kubirangiza ikimenyetso cyuko yabirangije nuko yabirangije kandi ku musozi w'Imana hera hari mugiye kuzahagara mutubwire ngo uwiteka kirya gihe yarabirangije uduhagaze ku musozi mwiza w'Imana uwo mashini muzabivuge mutyo ngubwira umuntu nta dudura amara ariko uzu umuntu kuge akaza akanakubwira visa agasuzuguro yemwe basuzuguwe imana igiye kububahisha ndongeye ndavuze nyowe n'umwuka w'imana ndahanura nka Eliya abagusuzuguye bose bagiye gucishwa bugufi imbere yawe bakureba igihagararo bakakureba intambuko bakakureba muri gakondo bakagushaka bakavuga ati wowe urizi reka nkubwire muvuge ngejo ejo muvuge ngejo ejo y'Imana kandi muvuge ngejo y'Imana ejo y'Imana bivuga ngo uracyafite asirasi uracya ntacyo uzaba Eliya we malayika yaje agarutse bwa kabiri kongeramo umwuka kongeramo imbaraga kongera ibiryo kongera imyambaro kongera amasezerano ahubwo kuko hari umusozi w'Imana horeba ugomba guhagararaho haleluya umusozi w'igikundiro umusozi w'ijambo sha kawuhagarara kwa kuti nkurikije uko mbibona je ndumva nawe uvuga kubyumva ubundi ugenda mu bitekerezo by'uko uko babyumva ariko nawe bagiye kugendera nk'uko byumva uko byumva ariko bagiye ku batikora tikora rwose mushiki wacu cyavuze ntacyo twongeraho nibibe gutyo kare kose mu byo ngo kare kose kandi ubwo ndimo ndabwira abantu byawe kare kose imana igiye gutuma nawe uvuga ijambo baryemere noneho muri aya masengesho kindi muri aya masengesho haleluya mbariza mugenzi ngo bakwambuye angahe mumbwire ngo igiye kuguha ibirenze ibyo bakwambuye umva gashya rero muri riteraniro niba inshuti tuzabwirwa inshuti kuri kari yihe akosha aya masengesho haleluya inshuti yanjye wagiye ibintu byo gufiyansa kwangiye kuzaba nabihagaritse kwanza nta mugisha wanjye ubirimo ntegereza imana none se hanyuma witegereza se none ni hazundi muri riteraniro sha umukobwa bamupapuye umuntu we kandi amupapurwa n'uwazi baramupapura bien gupapura muri icyo ari cyo kuba wifitiye nk'akantu nyirweze n'ikandi nawe pfa baramupapura reka nkubwire uwo bagupapuye akemera nawe agapapurika reka gupapura ni kimwe no gukwemera gupapurika ni ikindi urabyumva rata haba hari mu rukundo
ubundi yaragukundaga baramupapuye rara papurika agenda nka papiye mushwari umuntu kizaba reka nkubwire muvuge ngejo izakuzanira umukubye karingo ishuro 70 amen Imana niyivuze iryo jambo. Imana niyivuze. Singitumye uhaguruka haguruka nanone. Wowe uvuye hanze ukaza ukicara. Singitumye uje hanze. Yenda witegura abana b'impanga, muhungu n'umukobwa. Kandi reka nkubwire Imana ikuyiwa w'imyuka ibiri umwuka umwe arumeze nka warumeze nka faza undi nka netre bigahura bikabyara sirikwe izo nzira ebyiri z'imyuka ibiri zahuriraga iwawe zirarangiye ariko Imana yacu ni seri vuga ngo amina cyane Impanga uyu mugabo nadahagarara hanga hashima Imana impanga muzamenye kuwiteka dakorera hano hano muvuge ngamina cyane kandi ugende ubyitegure ugende witegure impanga niko uwiteka avuze kandi myuka ibiri inzira zawo zirasibye muriro wakagura zimwe toma kini mene draini fayi muvuge ngo hanura disiwe hanura ndabahanurira mu izina ry'Uwiteka umwami nyiribihe umwami aravuze ngo ico bapapuye imana ikuzana iki gikubye karindwi 70 uzi indwara ziri gukira muri riteraniro nzanira amazi hariya dawa ya moto ni nini Dawa ya moto ni? Moto. Dawa ya maji? Maji. Zanira mazi. Ngwino wakiri igitangaza cyawe. Wongeye guhamagara. Zanira icupa rimwe. Ngutumye rimwe uzanye atatu. Dawa ya moto ni nini? Moto. Dawa ya maji? Maji. Muri iri teraniro. Ndashaka guhagarika urujojo gurujojo barwamaze uhora ubinzwe wibinze kubera urujojo rw'amazi adakama dawa ya maji ni nini dawa ya moto tambukuze ngwino ukinywa ya mazi isuko ya mazi rahitikama kandi uzabibwira abantu kandi kuva uyu munsi mukobwa wanyu uyu azashima imana ahagaze ahera h'imana ni wowe wazanye atatu yazanizana na yayandi akera hagarara aho ngaho akera akera mama akera papa akera akera y'amazi yampaye muhereze n'uyu muhereze muhereze zana yandi mukobwa muvuge ngo kuva uyu munsi Ejo. Ega, Imana iracyakora n'ibindi. Wa mama w'Imana yahaye umwana amukurikije imyaka akurije imyaka 8. Muramwibuka? Ye. Yabyaye wa mwana noneho avukana akantu hano kameze nk'akagufuka. Kabyimbye cyane hano. Aramunzanira ndamusengera. Ejo yaje arati mushumba nateguraga ishimwe none ndumva ibintu byangu bise gutya nta po nkubita ingunzu zirirwa avuga ati nari nkigwe kuza gushima ati rya gufa rya hano nari byaje kwa docteur abona ari gufa ngo bazamubaga atakumaze kumusengera we rya gufa ryaragiye noneho
mama amazi. Haleluya. Haleluya. Ukuntu Imana ikora rero ntushyire mu bwenge ngo ubusare y'amazi. Bafite uruganda bitije agacupa k'inyange bashyiraho amazi yabo aturutse hano kereke pare. Oya. Haleluya. Nkuko Eliya yabwiwe ngo najye ku Isarafati kumupfakazi usigaje akantu gato ngo yipfire. Imana ikahamutungira imyaka ingahe? Aya mazi mugiye kunywa kandi kambabwire dore ko Imana ikora igitangaza mukanyango urabona ngo nuriya rero ngo tuma kugira n'ubwenge ubwo se navuga uvuga uti ni cyagihe dawa ya maji ni maji nakize cyagihe hari ikindi dawa ya moto ni moto ako nta muriro mfite mfite uw'ijuru gusa Yesu nashimwe cyane mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti mu izina rya Yesu ufite ubutware uhanga n'ubushobozi aka kanya kubw'imbaraga zisumba byose aya mazi ni yeza atunganya humanure kandi atanga ubuzima kuko ari ubuzima mu izina rya Yesu amen mugende mugotomere mugende muyanywa nk'abasirimu bose muzagaruka mubwira abera b'Imana ntacyo muzaba mutarahagarara hano muvuge ngo bazigiye guhuza guhagarara hano mubivuge se ngo bagiye kuza guhagarara bashime Imana bashime ngwino mukugarurire ukunda ajyahe hari umuntu uryama akaryamana n'umuntu bwacya mu gitondo akamubura ajyahe ngwino mugarure ngwino umaze iminsi byaragucanze wabuze ibyari byo ngwino ngwino baza ari ndese baza ari uncle baza ari auntie baza ari umugabo baza ari kingwino kamubura kibaza agiye ajyahe shacyo kiranakomeye ariko shira ubwo buzi Imana iguhe umugisha ngwino guys ni danje ahindutse umwuka agiye ajyahe tumugarure cyangwa akomeza kuri akora ko karasisi ngwino ma agiye mva mu izina rya Yesu ntiwumva se agira cyangwa bwacya mu gitondo abana akababura babiri bose agashaka agasanga bari mu mirambi zo baracuramye muvuge ngo tugiye kubazana yari byaramucanze yari afite ibinza bivuga ngo iki umva reka nkubwire ariko nawe usenge yewe homora reba reba wihomereze reba reba ibi bintu tubivuga tureba nawe usenge mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti genza n'amazi hariya abiri y'abana be bombi yamuhereza ayo nayo abana be bombi kandi kuva uyu munsi imbaraga zabatwaraga ndazihagaritse mu izina rya Yesu menaga ikirere cy'umwanzi n'imikorere ya Satani mu izina rya Yesu aya mazi tukiyasabira tukiyasengera nahinduka abeza abahumanura bakuraho ikibi cyose n'igisa nacyo kandi azibira imbaraga zose z'umubi ku buzima bwabo mu izina rya Yesu urakoze kubikoze mu izina rya Yesu amen uzagaruka gushima Imana harimo n'uhekenya amenyo ariko birarangiye muvuge ngo birarangiye haleluya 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 hari umuntu ufite ikibazo azi ko yashubijwe ariko igisubizo cye cyaramushobeye agira inshuti ariko iyo nshuti ye iramukunda pe barakundana bye sheri shushu sweet hati hati sweet ariko iyi nshuti yanze kumwereka hitaha abana n'umuntu ataza hata niba aba mu giti
niba ba mu biryogo niba ba hehe yanze kumwereka hataha kandi barakundana ngwino sha ngwino gutandukanye n'igicu igicu ngwi otesura ntandukanye n'ishuti yange ngwino gutandukanye n'igicu kibi ubundi se ninde ni mwene nde ataha muko ngwino uyu munsi biramenyekana ko mwijoro hari imana ngwino muko ngwino kandi biramwiviraho ntago biri buturuke kuri wowe yeah naimana hadi arundi wakayobe ndimo ndamure wakayobe yobe yobe kagatuku tuku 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 karatukura se karera karera bura akayobe yobe akayobe wash akayobe uri gikara hari ndu akayobe yobe gwen uri gikara wowe nawe ngwire ko akayobe yobe ni imana ya gutrosheje yakubonye irashaka kugukiza ikimenye imenye nta minsi itatu irashira aguhaya akantu keza yeah kabisa ariko umutima wawe ukumva harimo ngwino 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 hari habakuzi abaze ko banzi we barabimubwira ngwino vuga tujye bahamagaye ndagende ntumbaze ibya nawe nashidutse nagiye nawe nawe umubera umunyabwenge gutyo ngwino mukongo ngwino kumva utubwo ntagira mama mbonye umugabo mwiza ngwino ntugira nyoko ngwino uwo musangiye icyo ni ikihe kimenyetso ushaka si cyose kazakubera nyoko ngwino ngwino gutandukanya n'igice kibi umwana w'umukobwa w'akayobe barata mwebwe shangwino kandi nusohoka none imbaraga ziguhiga arazaje none ntago uzi yataha ntuzi niyaba ubundi saguha ibiryoshya guha ibyiza uzatahahe uzashaka iki cyangwa azagutambe utambire ku ipanu shaka azagutambire ku ipanu hanze aha hari imbwa n'abarozi aha hanze umenye ibyaho wahungira mu nzu y'imana mbare kabiri rimwe uze wirukanka kabiri mana we ubose uruwo gutambwa wemeye kuba igitambo yawe wemeye kuba igitambo mana we yaba waruzi ijwi ry'Uwiteka Imana iyo waruzi Imana irebera abantu bayo nta wihisha amaso y'Imana Imana ishaka kukugirira neza ubuzima bwawe ntabwo busudiriye hariya kandi uko yaje niko azagenda narangiza kugera ku cyo ashaka kandi si urukundo rw'abazabana nk'umugore n'umugabo mbikubwiye ku manywa y'ihangu arishakira igitambo rimwe cika satani sha kabiri tsinda abadayimoni sha kabiri data we
Ego umwana yanze kundekura nanye nanze kumurekura. Nange Imana yanze kundekura. Ubundi amashuri wize wayizute. Uzi ko wayize n'uburyo wayarangije. Si Imana yahabaye. None ubwenge bwawe bwose n'imbaraga zawe uzirundumuriye mu muntu utazi niyo aturuka. Kari ubwenge buke. Satani yarakonse iyo nka n'ubwenge. Iyabanye nawe mbere kucyumva kutamufite utabaho. Nico gituma ukomeje kwicara aho ngaho. Mumana nyigiye kingana iki? Ibya kubonye ukuze. Iyabaho uruzi bikurikiyeho. Hanze hanku ko hari abakozi b'Imana, hari n'abakozi ba Satani. Kandi kuva byemeye muvuge ngo Uwiteka aragikemuye iki? Yega umwuka Imana yari yamubonye kandi kandi Imana yagakunda mwana kitrene fai kandi sharika nkubwire wowe Imana igufiteho umugambi ya waruzi Imana igufiteho umugambi muremure cyane irebe kareba nabiriya wowe haleluya mwe muraho ndaje sibyo umuntu baherutse kurara bahingisha ijoro Kubora muhumanura hangaha naze harabamuhingisha ijoro naze vuba naze bamugendesha nijoro ngo rimora muhumanura ngo rimora mweza eh naze nkurikira ish nkurikira kandi nkurikire umuntu bagendesha ijoro ngo rimora muhumanura nankurikire haleluya Nawe washakaga ubuzima bakuraza ijoro baguhingisha ngo urimo uraguhumanura ngo ino uhe n'Imana ikugangahura ariyo n'uru ruhande doraha kugera ngo ino uru ruhande rwose kugenda kugera hariya ku mama wambaye igitambaro gitukura inyuma hariya hariya uru ruhande bamukoreraho utuntu ngo arimo aramuhumanura ngo ino ngo Imana iguhumanura ariyo ngo ino irorere ijoro uracyarigenda ariko umwami muvuge ngo umwami nyiribihe muvuge ngo amina cyane aje kurangiza ibibazo by'abantu kandi aje kubitunganya ne mva reka mbabwire mu ijoro hari imana ireba kandi cyo nkundira imana yanjye yo kabyara yacu twese twaje gusenga muvuge ngo yabirangije edi mazi garacari yose mwe nzanire dushaka tube turekya akira amazi Yesu nashimwe amazi nasengeye mugende muyanwe kandi byarangiye ifini mambo kwisha anekiravaine ko te maestre byaragiye imana yacu singombwa ngo twikebagure imana yacu singombwa ngo tuvuze induru igira gahunda yego yayo ni yego igira gahunda oya yayo ni oya uvuga ngo yemeye ko batandukana n'ikibi cyose binje mu bwiza bw'imana mugende imana kandi urumva ibakorera ibyiza biruta ibyo umwana w'umuntu yibwira mwigendera amahoro imana ibahumisha cyane Yesu nashimwe cyane. Yesu nashimwe. Mama mwaje kwicokoza mwaje ngumana ungirire neza udutunganye utugirire neza. Tugirire neza. Wanza kuza. Urugendo rwo kukweza. Urakuzeho ndakuretse. Urugendo rwa nijoro rwo kumwoza pastor kumweza. Rwo mu mwijima nijoro. Warangiza ukaza gusenga imana yava mu ngwino imana ikuderivure neza ukanga ubusa waje gukora iki nundi wahaze haga imana yibeshya utawi imana shimwe ka uri yagiye ngwino nawe
mu izina rya Yesu. Izina rya Yesu. Mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Izina rya Yesu. Izina rya Yesu. Nubwo baba bakuze ntago bakuze kuruta Imana yawe. Wacyumvise icyo ngicyo? Ntago bakuze kuruta Imana yawe. Niyikuze utaranuso mu mama wawe, we yari kuze. Nta muntu ukuze rero wagira icyo akumarira kuruta Imana yawe. Ariko uyu munsi wano uruhanga rwa irarwejeje. Iraruhumana irarutunganije. Feva y'Imana ni we cyukuzima bwawe. Hari imbaraga mbi yose ikuveho. Mu izina rya Yesu. Zanamaze. Tukira ndagira ngo umugore ufite umugabo uhinduranya amajwi nibanga wibitseho ahinduranya amajwi kandi koko nibimurimo binyuranye amoko ngwino igendera amahoro genda umwe amazi umudamu uri hano ufite umugabo uhinduranya amajwi ahinduranya amajwi uzi ko uyu mugore abyumva akabyumva nasinziriye ngwino tambuka wirukanye ihute nibimurimo binyuranyije amoko ngwino imana itabara urugo rwawe itabare n'ubugingo bwawe kandi haleluya harije umuntu haha yagera mu rugo bikameneka ngwino tumene ibyo yahashye ngwino imana irengera ubugingo bwawe kandi imene ihaho ribi ahinduranya amajwi nibi murimo uyu muntu arimo arabyumva mwe ntago mwabita kuwe imana byumva cyane cyo kiganza hejuru uze cyangwa nisengera imana twitahire ubundi je kwibanira n'imboni n'imbwebwe n'ingunzu nta kundi byo rarabira ibigo biguhinduranya za amajwi n'intuzi kandi teka ryose iya gukozeho urafuruta bivuze muri iyo nyito ariko nabuze uko mbyita uko uhuye nawe uraheregeta usesa ibiheri kutazi ibimurimo ngwino ngwino Imana ikugire neza sijye wakuzanya ahangaha kiri kiganza hejuru rimwe kabiri mumfashe kureba kabiri nkubwire na kandi kantu kagukebure ubundi yajya kwituma ajyahe kwituma kwe yituma nk'ipusi akora ubupusi ari ipusika ariko burya nkabwire uziko mubana n'ibintu mukwiye kurengerwa n'Imana yo mu ijuru tuba twaje gusenga hano nikwiye kuganga uri ingo zanyu nikwiye gutaba igihe cya none abantu barimo barajya mu bintu bagira ngo bashaka ubuzima ngo ejo bazabeho ngo bashaka insinzi naho kumbe bazanye ka butindi ubundi yajya kwituma ajyahe ako kabazo subiza agatima mpembe shyira ukuboko hejuru gusengera Imana Imana itahe iwawe uyu munsi bimenye ko Imana ikugiriye neza shyira ikiganza hejuru mbare kabiri rimwe kabiri ngufashe kabiri we kabiri kandi nawe bikugiraho ingaruka ntago ubizi se byarahoze se ntibyahoze bisigaye byaraju bas akundi Eliya we Eliyane Rugamba we Teresa Karoli Yesu nashimwe cyane
umwuka imana avuganye n'ijwi ryawe n'izina ryawe aravuga ngo wowe ntacyo uzaba utaragera ku musozi w'imana mbwirira mugenzi wanjye ngo uwiteka aravuze ngo ntacyo uzaba utarayishima ko yakoze imirimo ikomeye utarahagarara ku musozi w'abantu bose bakureba bamwe bakavuga ngo niwe abandi bati siwe ukibwirira wowe uti ninjye wa wundi haguruka utere haleluya dusengere mu twese mani shimwe yesu nashimwe cyane amen yesu nashimwe cyane amen yesu nashimwe cyane amen yesu nashimwe cyane amen ibintu imana igiye gukora birenze ubwenge bwacu vuga ngamina cyane utu ni utumenyetso twuko imana iri kumwe natwe ariko hari ibintu byarutura ije gukora ku buzima bwacu ku buzima bw'abera n'izina rya Yesu haleluya ariko mwabonye umuntu uroga umwana we uyu warogwa na nyina kandi urabizi ko ari nyoko kuroga nzi ko utashobora kuza hano kugira ngo utamuteza akaga ariko ndakubwiye ngo imbaraga ze ku buzima bwawe upfa ko wageza zarangiye kandi azaza kubwira ngo mwana umbabarire baranshutse nari nzi ko ari kukuvura sinazi ko ari kukuroga ariko uwo mutima uje nonaha uruweruweruwera imana senga uravuze ngo ariko ngiyewe koko ibyanjye imana irabizi araryama nijoro akanguka abona ari ikintu kimusohotsemo gusa yakanguka akakibura kandi kimusohotsemo agashidukira hetu akangutse ariko ntakibona shyira ikiganza hejuru umudamu yikangura kimuvuyemo ariko ntakibonesha amaso kikiganza hejuru kikiganza hejuru gisohokera nahantu reka nkubwi yego mkuri nzana amazi hariya ma reka nkubwire kuva uyu munsi hagarara neza hagarara hepfo hariya hagarara hepfo ihagarara aho ngaho buri igo mureke muhayo mazi mama umva mama reka nkubwire icyo rugiye kumbwira kizwi n'Imana ngicyo ngomba gukora nicyo ngomba gukora ibisigaye ni wowe nayo kandi reka nkubwire numva isi rwirimbwira nkubwire ngo Imana ikumaza umubabaro kindi cya kabiri hari amajwi wajyaga wumva kumva amajwi aha yego wowe ibyo amajwi ntene ibyo mwanya n'ibyo ayo mazi ayo mu izina rya Yesu Kristo ngiye gutomere kandi mama uzahagarara aha ngaha uvuga utu umva reka nkubwire ayo majwi wumva niyatumuremererwa n'umutwe ni amapepo ni imbaraga mbi zananije amanere umutwe uraremereye wajya ngo ikore ikibindi cy'amazi ndabeshye unywa amazi rero dawe ya maji
Dai moto ni moto. Nizina ni Yesu. Sera ni Yesu. Kanda amajwi aracecetse ku buzima bwawe. Ikindi. Ugiye kuruhuka wumve kuruhutse. Nuryama usinzire nyine. Wabyumvise? Ari ugusinzira. Si uguhondobera. Urumva? Kuruhuka. Genda wicugira umwe amazi uzaza gushima Imana. Imana kugirira neza. Yesu nashimwe. Natinze ndabizi ariko nuko Imana agenderere buri muntu wese hano hano. Kandi Imana ivuze mu ijambo ryayo gisohore ku buzima bwacu mu izina rya Yesu. Yesu nashimwe cyane. Abicaye muhagurukiye dusenga Imana. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Naho uyuwe mana we bas aza gusanga bakoze ubimana ba bishop hariya uyu mumama ufite umugabo uhinduranya amajwi abasange bamusengere ahari yanze ko ava hanga agasanga byamenyekanye nibyo asange yewe haleluya. Gira vuba uza honde. Asange musengere. Gira n'umwuka mubi umuvamo. Kandi uranukunukira. Waje gusenga ikibundi. Kira ubwoba. Kirya n'abana n'abadayimoni. Gira nkabyemera. Sinshobora. Ngo bigende biteze. Ngo nkunde nitwa umugabo w'umugore. Umugore w'umugabo. Mbara n'ingunzu zihinduranya amajwi. Yewe! Yangi mana ni rakayes. Abazimu baranuka baracucura. Hanu mga ryama nk'abantu. Wabonye umuntu ufata position yaryama kanyanga arimo arasimbuka makere. Ibi bintu byo badaimoni gusa. Ibi bya position zimeze ukuntu. Bazimu nabadayimu namwe basange bunu sanga sanga njewe iyo ndi hariya mba nagiye tayari mu bindi nagiye muri za long green undi kora ku Imana nahanga rambura amaboko twisengera Imana dushima Imana ubungira umuntu w'Imana wabonya kurambika ibiganza shamana we iyaba waruzi ubuntu bw'Imana no kugira neza ku Imana. Ya uruzi imbaraga y'Imana yarigiye kumanukira ubuzima bwawe n'urugo rwawe. Yarigiye kugutandukanya n'imbwebwe n'imbuni. Rambura mama ikiganza cyawe, rambura. Mbwira mugenzi wawe rata. Wakoze kuza. Imana yakumviye. Kandi je gukora ibitangaza. Mu izina ry'Uwiteka Imana umwamenyereye. Turagushimiye Uwiteka umwamenyereye bihugize neza. Boko akwiziyo kurambutse kora imibikomeye kandi cyangaje jambo ryawe ni jambo ry'umukiro rikora byiza kandi bizima byishye imbaraga zawe zagaragaye zakoze imibikomeye ndagushimye kandi babirinjye bakiza bakakirijwe ry'ubuhanuzi ku buzima bwabo kubwo ijambo ryawe nibakira igitangaza nibakira imbaraga nibahite kemane never yakita sayike try ni fine again urakoze urakana muwera mwamenyira ibihe kuko